Gahunda 2020 cyangwa silencing the guns ipfundo ry'icyerekezo cyagutse 2063 cyo kubaka Afrika yifuzwa n'abayivuka yemejwe na Afrika Yunze Ubumwe ubwo uyu muryango wizihizaga isabukuru y'imyaka 50 muri 2013 muri 2016 Kigali nibwo byemejwe ko intambara zigomba kuba zihagaze Burundu ari byo byahawe izina ryo gucecekesha imbunda bitarenze umwaka wa 2020 impuguke muri politiki no gukemura amakimbirane John Mugabo asanga iki kibazo cyarabaye agaterera nzamba ni icyifuzo ariko kitabanje gukorerwa inyego kuko gusayirense ku gucecekesha imbunda ntabwo ari ubwabo bishingira ubundi ubanza kureba ngo izi mbunda uzicecekesha kwanza zisakurishwa n'iki zituruka hehe ni bande ba ibyo ni ibintu bigari cyane ntabwo ari ibintu byafatirwa ibyemezo n'abantu bangahe bicaye muri Afrika kuko ikibazo cy'imbunda kirenze Afrika gucecekesha imbunda byihutirwa nkuko byemejwe mu nama y'i Kigali muri 2016 nuko iterambere ridashoboka mu gihe uyu mugabane waba ukomeje kugarizwa n'ibibazo by'umutekano muke gusa hirya no hino mu bice by'uyu mugabane intambara imvururu za politiki n'ibindi bikorwa bihungabanya umutekano birakomeje kuri mufti w'u Rwanda akaba n'impuguke muri politiki mpuzamahanga Sheikh Salim Hitimana kimwe na John Mugabo haracyariho inzitizi zigomba gukemuka abanyafrika bose ntago bari bumva ko rimwe na rimwe hari n'ububasha cyangwa n'ubushobozi bifitemo ibwo bubasha bwose ibyo byose turi kuvuga abanyafrika turabifite ugiye kureba imbaraga z'ubukungu ubukungu turawufite kurenza imigabane yose imbaraga z'abantu uzikora iki uwo mugabane utuwe n'abantu bakiri batoya indi migabane abantu bari marembera ibi byose nibaza ko Afrika ibifite iramutse yitandukanyije n'imitekerezo y'ubushize tuzajya mu njyana nziza kandi Afrika izagira ubuzima bwiza ni cya kintu cy'ubumwe hari hagati yacu ni cya kintu cyo guhora tu dusa naho dufite undi dukorera atari abantu bacu abaturage bacu ni cya kintu cyo guhora dukundishwa dusa naho dukundishwa umugabane n'abantu bacu aho kuba twakwisanga mu rwo rukundo rubakorera ibyo rero bizakomeza kuba ikibazo ariko hari byagiye bigerwaho dukuye kwishimira abakurikiranira hafi bibera kuri uyu mugabane basanga bitari koroha kugera ku ntego mu myaka ine gusa hashingiwe ku rusobe rw'ibibazo biteri hungabana ry'amahoro n'umutekano muri Afrika ibibazo by'intambara izo mbunda uri kuvuga nta Rwanda muri Afrika si South Africa n'ibihugu bikeya byo mu bihugu by'Abarabu ariko nibaza ko imbunda nyinshi zikorerwa hanze y'umugabane wa Afrika aba rero bazikora nabo bakeneye kugurisha imbunda ntabwo gukora imbunda zo kujya gustoka ibyumba by'ububiko ni imbunda zizakoreshwa agomba gutegurwa intambara agomba gutegurwa gahunda nk'izo imbunda zakenerwa ibi rero ni ngombwa ko abanyafrika bagomba kubisobanukirwa n'ibyo nakubwiye nti bigomba no guhera mu gihugu bwacyo harimo gutsindwa bitewe n'ibyo jyewe ntekereza ko barihuse bavuze ibyo bifuza cyane batapfa gushobora bizagorana rero bizasaba imbaraga nyinshi bizavunana bishobora no kutagerwaho kimwe nuko byanagerwaho bitewe n'uburyo byakozwe inama ya 33 y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma b'ibihugu bya Afrika iteganywe ya Addis Ababa mu mpera z'iki cyumweru aho ufite insanganyamatsiko igaruka ku gucecekesha imbunda nk'umusingi w'iterambere rirambye ry'uyu mugabane utuwe na miliyari imwe na miliyoni zisaga 200 Pascal Buhura, Televiziyo Rwanda.